umwana w'umukobwa ufite tatuwaje, unywa itabi. Ntabwo mvuga itabi rinini cyangwa se itabi muri rusange, ibitumuka byose mu rwego rw'itabi. Hanyuma akabanywa n'inzoga. Ku isi bifata gutyo. Bisa umuciro rwo gupfa. Murakaza neza muri Wino Podcast. Muri studio yacu dufite abatumirwa. Twabanye watangira wibwira abantu tukahera ku nitwa Jimmy Victor ariko ni Tarasita. Nishimiye kubana namwe uyu munsi. Wow. Nanjye nitwa Nshimiyimana Jean Bosco. Jean Bosco kabari tukuzana hisha ariko. Akabari sound engineer. Oui. Na fotografi wabishyize hasi. Ego. Ariko nyuzamo nkabikoramo gake gake nyine byo. Yeah, okay. Njye nitwa Songa Muranzi. Baramenyere. Acuruza ubunyobwa hano muri Wino Podcast. Hari ikintu muri sosiyete yacu nyarwanda. Hari abo tubona, hari abo duhura nabo, hari abo tuzi bitewe n'amakuru twumva hirya no hino. Hari nabo tubwirwa mwingero bisituyo mu miryango yacu, batubwira bati ushaka kuzigera nka runaka nka runaka nka runaka. Ariko mwe turi kumwe hano ndifuza kubabaza, ariko mubanze mutekereze ku muntu uteye gutya. Umwana w'umukobwa ufite tatuwaje, unywa itabi. Ntabwo mvuga itabi rinini cyangwa se itabi muri rusange, ibitumuka byose mu rwego rw'itabi. Hanyuma akabanywa n'inzoga. Ku isi bifata gutyo. Bisa umuciro rwo gupfa. Oya, si ubu ntabwo acuruza ufata ku muntu. None se kera bari kumvirwa, bisubira kumvirwa gutyo, iyo baraga bumva bahitaga bifata gutyo. Ese umukobwa ufite ibi byose umubona gute, umufata gute? Njyewe sha unyibona ibyo ngibyo byose nkahita mvuga ngo kabisa twamenyana tukaba inshuti, ariko nta handi byagera kabisa. Njye bishobora kuba byantera gutekereza ibibazo birenze kimwe, bibiri, bitatu. Kubera yuko ntekereza ko ibyo umuntu afatamo ibyemezo cyangwa bigendanye n'ubuzima bwe akenshi bituruka ku buzima umuntu yanyuzemo cyangwa ku biri kumubaho. Rero ntekereza ko akenshi ngendeye ku bamwe tuziranye cyangwa kubona agiye mbona nta wanyoye itabi kubera ko yari nyoye ari kunze, yari nyoye kubera ko hari ikibazo yahuye na cyo. Hari wanyoye inzoga kubera ko hari wazimushyirishije, hari wa muso wa muhari wazimwinjijemo. Rero ntekereza ko akenshi nshobora kubibona mu buryo bw'ibibazo ashobora kuba arimo, situation runaka arimo ishobora kumutera gutuma urwo ruhurirane inzoga bigiye bitandukanye bishobora gutuma bimuberaho icyarimwe. Ariko ibiriya bitatu byose bigahurira ku mukobwa byose reba, itabi, inzoga, tatuwaje, umukobwa aba ameze gute mentali? Byose nibyo umwibazaho se? Njyewe nibaza, mpita mvuga ngo umeze gute mentali, hari n'ubufasha nkeneyeho n'ibiki byose. Mbona nyine kuko tutabimenyereye muri sosiyete nyarwanda, mbona ko ari nka nyine a call for help nyine. Ariko tatuwaje imara igihe, ntabwo ashobora kuba yarayishyizeho nko muri afite imyaka 17, umugabo afite 30. Umugabo afite 30, izo nzoga se nzo. Ikibazo ntabwo yize definisa niba ari umusinzi. Hari umuntu unywa inzoga ari jisho ari okazioneri. Ntabwo bikenewe ko mvuga ko umuntu ari umusinzi, ntabwo bikenewe ko umuntu. Ntabwo bivuga ko umuntu wese unywa inzoga ari umusinzi. Ndavuga mu bijyanye no kunywa itabi n'inzoga, hari abantu babinywa muri ibiryo biri social. Niba muhuriye mu kabari se cyangwa urabona ibintu iyo ugezemo
katubyo ntago ari by'abanyarwanda igeze mu bantu ari abanyamahanga uzabirebe yamara gukubita amacupa abiri kumara kunywa 20 byiri cyangwa byere byiri agahita nayo fyira nyitabe ngamo no mu Kigali none bari ibintu byoroshye kuko nta rwone no buri fite umwe ashyiraho undi ti pass guse kuko ni umuco ibyo byo n'ikintu nemera no umuco utari w'abanyarwanda ariko nanone mpamya ko hari umuntu hari ababikora kubera ari uburyo bwa social life cyangwa se no bikora kuko ari ubuhungiro none wavuze uti ubutekereza ku buzima bwo mitekerereza nige cyatuma umureba ukatayibaza ubuzima bwo mitekerereza kuba afite tatuwaje kuba ubonye mu inzoga kuba umwe itabi nibyo bitabikwereka ko afite ibindi bibazo yewe nese ntekereza mu buryo nyine biri exagerate nimba bifata exagerate nyine nimba abifata nyine quantité nyinshi ari consommation akora buri gihe ari consommation akora buri gihe kuko wenda impamvu ngo uri kubivugana uko utanga inzoga n'uko utanga itabi urumva ari kuvuga ngo ugiye gukubita n'umukobwa w'inzoga mu itabi afite na tatuwaje wahita wiruka n'ubwite ucanye mu gikari wiruka wenda biri separe ariko hari kuba yanywa inzoga yanywa itabi afite tatuwaje tubitandukanye n'imimerere ya muntu ariko akenshi imimerere ya muntu tuvuga ndivuga ngo imyitwarire ye okay kuko imyitwarire sintekereza ko mu gihe ashobora kuba anywa inzoga bigatandukana n'imimerere ye cyangwa imiterere ye yashwanye n'abantu yarwanye yagize cyangwa yabifashe yanyoye izo nzoga ku rwego rurenze ubushobozi bwe bushobora gutuma agaragara nabi mu bo ari kumwe cyangwa mu bamuzengurutse itabi nta itabi arinywera hatari ngombwa muri make ibyo afata birenze ubushobozi bwe bushobora gutuma abifatira hatari ngombwa cyo gihe byaba byamaze kuba ikibazo ariko mu nkundira kakano gasobanure neza dusobanure ntago turagera kuri rwa rwego rwo kumubona abifata siritu itabi n'inzoga mu buryo uza kumenya uti wenda angapaki ku munsi ukimubona urabona mu bice bigaragarira amaso bidakeneye kwambikwa urabona ko afite tatuwaje ashobora kuba ifite ku itama ku jisho ku kaboko ku kiganza he hose ikabigaragara kandi ukabona afite icyo ari kunywa gisembuye afite n'itabi ikintu kikuzamo ni igitekerezo tukiri aho ngaho reka mvuge kuri tatuwaje tatuwaje umuntu ashobora reka tugaruke kuri iki kintu uvuga ngo hari ukuntu umuco ukura umuco mu gukura kwawo hari bivanwa mu mico y'ahandi bikinjizwa mu muco wacu ariko noneho umuntu yakwibaza ngo ibyo byose dukura mu mico y'ahandi niko ari ingirakamaro cyangwa niko ari ingenzi mu muco wacu aho ngaho hashobora kuzamo ikibazo icyo twakwibaza noneho kuri tatuwaje rero abantu bashobora kuyishyiraho ku mpamvu zitandukanye hari uyishyiraho kubera ko ariyo mahitamo ye y'urwibutso runaka bitewe ibyo yanyuzemo cyangwa igihe cye cyahise sirita abakobwa bakunda kuyikora yarwaye urukundo afite umutipe akunze yesariye agahita amwandikaho n'inyuguti hano ku gatuza cyangwa inyuma bakwiyanditseho ari benshi tugashyiraho infinite ahangaha noneho hakaba ari n'abazishyiraho nta mpamvu kuko yahuye n'uyifite kuko buriya ntabwo ari tatuwaje zose wakwishimira ko wakwishyiraho ku mubiri hari umuhanga uzi gushushanya neza cyangwa uzi kwandika neza uzi ubikora neza bikaryohera ijisho ryo uri kubibona bikaba byatuma ubibonye nawe yakwifuza kuyishyiraho nta mpamvu kuko yikunze noneho akayishyiraho swati akaba yakoresha inyamaswa ibimera amagambo runaka ubugeni runaka yahitamo kubishyiramo noneho hakabamo abahitamo ibice by'umubiri bitandukanye ushyira ku maboko ushyira ku gituza ushyira ahatandukanye aho bigaragarira buri muntu
rero ntekereza kuri njyewe na mahitamo ya nyiri kuyishyiraho n'ikibi muteye kuba yayishyiraho Jean Marumeze ahagashinge yeta uwo muntu mubona gute umubona biragoye njye kuko kimukubita amazo njye ndi muri wawe niyo nagukunze yana ni wawe wambaye ibenge na nange nabyambara nako rero nabitinda kuko recently nari umukobwa crush na I had last time afite tatuaje hano mu gatuza niba ari ururabyo sinzi ikintu ariko hano mu gatuza bivuga ko ipasa hano iruhande rw'amabere gutyo kase navuga ngo yaza kure mu direction ndimo ibyo nari kubitindaho ako nyine she was my crush okay ari wigeze kuvuga ati ahita yibaza ku buzima buri mentale ni iki cyatuma uhuza ubuzima buri mentale bw'umuntu kuko umubonanye tatuwaje kubonye mu itabi afite n'ikinyobwa gisembuye n'ibiganiro uburyo arimo aganira n'uburyo arimo afata ibyo bisembuye cyangwa arimo afata iryo tabi ko ashobora kuba ari wa muntu utuje n'ubundi ari kubifata ari ukugira ngo jiste niba aryoshye abo bantu bari kumwe ukabona ko ari iyo mpamvu ari kubikora hakaba n'undi uri kubifata ubona ko nyine ntabwo turi mu kabari cyangwa n'urugura n'abantu nta bantu muganira wareba ya vitensi ibijya ibintu ari kubikora mugahita ubona ko afite ikindi kibazo atari kubikora kuba ko ari muri ibyo bintu uretse no kuba ari kunywa itabi ntitubafite kuko niba mpamya ko niba iyo bigeze kuri dating se cyangwa kuri relationship ku muntu tatuwaje ni sembore iba ari pasi iyo bigiye kujya kumutereta rero usaba kubanza kuwukujija n'amaso yawe nubwo ngiye amaso yanjye iyo bigeze gutereta mba impumyi ariko none ntabwo nabishya none se shuwa zanjye ziba ziri dudeze gusa mpamya ko ntabwo nakurebera muri iyo ndorerwamo umuntu murebera mu ndorerwamo bitewe n'uko njye nawe communication uko imeze uburyo arimo anyumva ashobora no kuba ari n'umwana mwiza wo mu bipangu se cyangwa wo mu rusengero ariko yatari guhuza na vibe zanjye ibyo zatatuwaje ntacyo ibyo biratuma noneho mbabaza nti aba bantu bameze batya ufite ibyo byose uko nabivuze hejuru abantu bagira urukundo cyane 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 reka mbere kuri Bosco umuntu ukubitaho agatabike n'agasembuye ke kandi akaba afite inyandiko ku ruhu kuba afite ibimwanditseho cyangwa ibimushushanyijeho ku mubiri we kuba afata ibisembuye ashobora kunywa n'itabi ntibimukuraho ko ari umuntu ko afite ibigize umuntu gusa bimugira kuko akenera gukundwa uko akenera gukundwa ni nako akenera gukunda uko akenera ko abantu bamwitaho ko bamuha affection ubura akenshi uko ukenera ikintu ubura nawe uba ugifitemo rimwe na rimwe hari umuntu wati ngewe urukundo rwanjye ruri kure ukaba wati ngewe ngewe biri kure ariko iyo ubicunze neza iyo abonye urumuha urumwereka nawe ruraza ni ukuvuga ngo aba yabuze ikibiprovoka rero navuga ko bagira urukundo nkuko nabo bakenera gukunda keza mpamya ko banakunda kuruta abandi bantu bakunda kuruta abandi bantu cyangwa ubwiza ukuri buriya iyo ugeze ushobora gufata umuntu w'umu abantu bashyiraho tatuwaje ndetse sirita muri rusange abantu b'aba artiste kuko buriya nta muntu ujya gupfa kwishyiramo nubwo batezi ko ari umu artiste wari muri mu mutwe we mpamya ko nibo bantu baba ari abantu bari emosiyoneri kuruta abandi bantu baba bari baze kuri ibikorwa byabo biba biri kuri emosiyo kujya gufata tatuwaje akiyandikaho wenda ati jibe ari Bosco nakunze muri 98 icyo yari emosiyo izo emosiyo kugira ngo ajye gushyira hano ku kaboko ni uko yabaga ni ikintu yabaga yabanje gutekereza akenshi yenda icyo ntekereza ko gishobora gutuma abantu babatekerezaho negatively mu buryo butandukanye ntekereza ko bo amarangamutima yabo bayashyira hanze yes niyo mpamvu bitworohera cyangwa byohera abantu kuvuga ngo uyu muntu ntabwo ari sawa ntabwo bimeze neza ariko mu nkundire ntimuce akarongo gusa kuri tatuwaje ni tatuwaje iherekejwe n'itabi iherekejwe n'inzoga inzoga umuntu ashobora kuyitorera kuko umuntu ntabwo umuntu asinda buri munsi itabi umuntu ashobora kuritorera kuko ntabwo umuntu anywa itabi buri masaha mwibutse ko wavuze ko tumubonye gusa umubonye nyine ndimo nakubwira ngo mbitekereze ndahita nkubwira uko ngiye mbitekereza apare yuko dukuyeho amaso ya sosiyete
uko society iri wigite uvuga ati uyu muntu ni igicibwa mwite ni mu mona mwiruke sibyo nkuko yabivuze niko society bimeze nanye rero ngo ndikuyemera ariko nago nakuyemera ngiye ndabizi nagomba nago nagera ngo mujije nago mu rwose aho gugwa mu gasiduka na uri kuyemera gashiduka uri kumwitaba utazi impamvu uri kumwitaba ahubwo se sintekereza ko itabi inzoga tatuwaje aribyo waba ukunze kuruta kunda umuntu ukara karakteri y'uwo muntu nibyo ngira ukunda umuntu imimerere y'uwo muntu niyo mukobwa ari mwiza kuko iyo giye no gukunda yagiye kubaho gukundana haraho bihera hari cyo bigenderaho rero akenshi ibyo byagendeweho kwako hari aho mwahuje hari ibyo muri guhuriraho ntekereza ko bishobora kuruta iryo tabi izo nzoga nizo niyo tatuwaje reka ngiye mite ngo asinariyo mukubitaniye kuri kontwari sibyo afite itabi afite n'inzoga afite tatuwaje mu gatuza nk'iyo crush yanjye reka ngerengereka ni crush reka mujye muvuga urumva ndagubwiza ukuri bana n'inzoga ikigena ahita afata niba ari kunywa ikigena ahita afata rikeri niba ari kunywa amatabi nayo ntabwo afite ikarito no guhita afata sigara nanjye nkatumiraho kandi sinywa itabi kugira ngo mbashe kujya kuri iyo standa kuko ngiye mushaka harijeje imbibi bayo niba yaba umuntu wakwenteresa ukamwegera mukaganira neza n'ijijima yabaye niba wavuga uti kanitondeta niza byo ntacyo navugana na byose niba afite ukundi kuntu yitwaye iyo byose urabibona uvuga niba intambwe iri bukurikireho uvuga uti ndamwegera ndafata ibyo nakwaga nigendere ndatari akajisho ntinde numva uko aganira se ibyo byose n'ijijima yakozwe ariko mbanze numve wowe ngewe abikora separe sido inzoga birangirira aho ngaho ariko muri kumva ibyo bintu bitatu bifatanye mu muntu umwe ni ukuvuga ngo oke aho reka nkubwire ukanywa ukahita ukubita likeri sido ufite agatabo aho ngaho uri gusoma hano ufite tatuwaje byonyine oke nubwo ndi gushyiramo ubunyarwanda cyane ariko byonyine mwimajine uwo muntu iyo levo ukuntu byaba bimeze yose ni amagambo sibyo ari kuri kontwari ari kuri kontwari umusanze kuri kontwari afite ikirahure afite n'itabi banza umurebe ariko banza umurebe oya reka maze mwereke neza wivuga ngo wamuvugisha banza umurebe nyine wamuvugisha ari umuhungu ese wagenda kuri batika ukagura amapaki abiri ukazwa mu mwegere nagura n'uruganda rw'itabi narutunga ubwo rero icyo nabazaga uwo muntu wamaze kubona gutyo wabona agira urukundo yaba rugira kuko ni umuntu nk'uko abandi bagenzi bange ku ruhande rwawe ngewe agira urukundo mbese abandi basanzwe urukundo wenda muraganiriye n'ibiki byose ntabwo wamurejeta kuko ngo afite tatuwaje afite n'amatabi nyine kuko nyine afite ibintu biri nyine bitagusa nibwo wamurejeta nyine muraganira ukumva ko afite urukundo n'ibiki byose ariko nyine n'abantu basanzwe nyine waganira nabo tubifate muri iyi shusho cyangwa tubitware muri iyi nzira umuryango nyarwanda tubarizwamo ufite uko ufata ibyo bintu ufite uko utwara abantu bameze batyo avuga ati ahubwo umutwaye iwanyu muri famiye kuri sibyo uwo muryango uko tubizi mu buri wese mu ruhande rwe ubuhamya bwe afite mu byo experience afite umuntu witwaye gutya mu kinyarwanda cyumutse gikuze akubengutse agukunze aho ngaho ho bose ko uhagararamo tubigendamo gute mu miryango nayo itari yose
haraho bakubwira bati ubwo twabivugaga bakaita bamuciraho akarongo batereka rekareka umuntu uteye kuriya usakuriya ntabwo adukandagirira mu muryango cyangwa ntiyatwinjirira mu muryango ariko nanone hari cyane cyane ingende yenda nko kuri tatuwaje harahita bagira amatsiko biriya bintu yishyizeho bivuze iki barashaka kumenya ubusobanuro bwabyo ubundi bakaba bati se ni iki cyabimuteye kubishyiraho kuko ni ibintu bibiri bitandukanye ibyo yashyizeho hari ubusobanuro bwabyo hari n'icyabimuteye kubimushyiraho bitewe n'uburyo ubusobanuro bwatanzwe hari imiryango myinshi bifata nk'ibintu bisanzwe nk'uko ushobora yenda kuba mu muryango ushobora kuba ati ijambo ryiza papa yakundaga kumbwira cyangwa mama yakundaga kumbwira ukaryandika ku gapapuro ahantu ukarishyira ahantu mu gitabo hagati igihe wibutse cyangwa igihe runaka ukabumbura cya gitabo ukareba ya magambo yanditse bikaba nk'urwibutso kuri we rero hari imiryango umva itanabakandagira mu rugo pe kwa bati tubyibagirwe nimba binabayeho mugende mwe mwembi kubera tatuwaje noneho ariko tatuwaje ariko tatuwaje ntitwirengagize n'abanyarwanda ba kera bashyiragaho imanzi nuko byenda byitwa mu rundi rurimi bwitwa ngo ni tatuwaje kubera ko ari abanyamahanga byagiye bigaragaraho ariko n'abanyarwanda bashyiragaho imanzi iyo bakundanaga baranywanaga bagashyiranaho ibimenyetso ko ari inshuti magara izo manzi rero yenda nubwo zitakomejwe kugenda zikorwa cyangwa habeho uburyo bwo kunoza imikorere yazo noneho byagaragara mu yindi mico y'ahandi bigahita bigaragara hari nk'urugero hari umushuti wanjye twajyanye mu Mutara umusaza abonye afite amaderede arangije ati ti ibintu bazabikate batanaziranye arambwira ati kari agahungu gafite biriya bisatse kandi ntitwirengagize ko mu Rwanda hariho abari bafite imisatsi y'ibisage njye mpamya ko ni ukuvuga ngo ntekereza ko uko imyumvire na ba nyiri ibikorwa ni ukuvuga ngo uwashyizeho tatuwaje ubusobanuro atanga nibwo bugira agaciro mu muryango wo kumwumva cyangwa kumujugunya Jimmy nawe turakubaza nawe tubwire ndifuza kubaza Jean-Marie wowe banze tubwire nawe uretse gato ndifuza kukubaza ngendeye ku kantu kavuga gatya yarugeze gukora icyegeranyo mu nteruro ngufiya aravuga ati kera abakobwa bari baza guteka nka ba nyina uyu munsi baze kunywa nka baze ako kitwaza sibyo mu gihe ugiye kumwakira mu muryango wawe yagukunze yaje urabyifatamo gute yankunze byagora ahubwo namukunze reka turebe yagukunze wowe ngiye muri yankunze birangora ntabwo nakwirara ngo mbeshye ntabwo namwakira uburyo mwabyumva mu buryo njye namukunze aho nakwiadapta turi mu rukundo anywa inzoga ntazinywa ntabwo turi kureba kuri wowe turi kureba kuri we kandi tukareba wa muryango nyarwanda uri mujyane mu muryango wawe sha rero mbayeho n'uburyo nabayeho ntawe ngendera ku ma norme sosiyete ishyiraho nkora ibyanjye bivuga ngo namukunze ibindi ntibibareba ntabwo bari umuntu abanye nubwo bavuga ngo ni umusinzi kereka ibyo ndiyo ari umusinzi ibyo byaba ari ikibazo nakubwiye naba narafatiwemo ntacyo wamfite tu ajya mvuga ngo nzamuhindure kuko hari igihe ukunda umuntu wareba amafuta arimo ukumva ko muri sansi imwe ushobora kuzamwinfuruwansa agahinduka kuko wamukunze kuba yabikoze uyu munsi ariko ubutaha ariko nyine kuko nyine nakubwiye ngo ndi mu bintu ugashiduka wabaye impumyi abantu bakagirirwa bakujije ariko nyuma yenda ukagira amahirwe ukabivuma ariko namukunze mpamya ko ntakimbwiye ariko nanone ntitwirengagize ko hari abantu bashyiraho umurongo ukagendera ku murongo njyewe sinakundana n'ibi bintu bimeze gutya na gutya ku buryo niyo byagenda gute aramutse abonye umuntu ufite
umizo nzoga abonye kamwe muri utwo ngutwa biba birangiye kuri we biba birangiye tubijyane muri ariko noneho hari nundi muntu nawe bitagize bitagira icyo bibwira essentiellement nuko kuri we yamukunze tunabishyira muri no muri concept ya église kuko tuvuga ko mu Rwanda niho hano église yaje catholique ikonvenka abantu bose twibagirwa ibyari ibyo twizereragamo kera tuba abakristo bivuga nibyo byo by'amakutatuwaje nibyo byo by'inzoga nibyo byiki kera habaga hitabi ryari ryo mu nkuno nise ba nge nari fite nyogukura ari nkwaga igikambo eh ababyabagunga bashyira mu mubi bari ashaka kugira impamvu bari ngoga byari ngoga nk'umuti ubyari nk'umuti kugira ngo abashe yende gukora digestion kuko abaga bari babaga ari bakuru abashe gukora digestion neza kamwe iryo tabi ntabwo wari kumubwira ngo afite kubona umukobwa umwitabi yumve ko ari ikibazo biba ikibazo y'umuntu ari handi utangire kumushyira muri za angle utangira kuvuga ngo hari rezo tutamushakamo kuri njye ubwo byaba ikibazo ariko njye ngushaka eh baba we ndi adapto aha rero bo ku ruhande rumwe guhura n'umuntu umeze gutyo ni uburenganzira afite uburyo ashobora kubuhabwa ndenga ibyo ndi kubona ako kanya ngatangira gushaka impamvu ziri inyuma uko jazi yeze kubivuga ntabwo mba ntekereza ko ari impamvu z'ibyishimo biragoye ko zari impamvu z'ibyishimo zatuma wisanga muri ubwo buzima niba umuryango nyarwanda tuzi neza ibyo ucaba akarongo ukaba bishobora kuba intandaro y'uko biri bugukure hamwe bikagushyira ahandi ukabyakira ukemera ukabikora niyo ngo wabikoze ubizi ko uzashyirwa ku ruhande cyangwa se uzafatwa muri ubwo buryo si ufite derede gusa nta hantu winjira bakakureba nawe si derede gusa niyo ngo umukobwa ashobora kunywa inzoga ashobora kunywa itabi ariko ntabikorere ku karubanda ntabwo birashoboka ubonye gutyo ntubikorera ku karubanda hari icyo yamaze kwakira ariko nitukomeza no kuvuga umuco nyarwanda ntitwirengagize ngo hari kirazira ubu se kirazira ziracyakora zirakora ubu zingira ko ziribaze kuri karitsiye ntabwo zikiri mu gihugu hose Uko isi igenda izamuka, ukwiye kwitegura, ukwiye kwitegura, ntashobora gutinya abashyitsi bari mu rugo ariko ahandi umwana niyo wagira ute adashobora gutinyuka kuba yagera muri saro akaza kwidagadura ariko abashyitsi bamaze kugenda rero hari imiryango ifite kirazira kirazira kuza kubagana mu bashyitsi kirazira kuvugira mu bashyitsi kirazira kugira gutya na gutya ibi n'ibi n'ibi nyine hakaba hari ibikorerwa inyuma mu gikari ariko bitagiye byandi yavuga ati ntashaka ko umukobwa anywera ku karubanda ariko na kera iyo yahabagaho umwero w'amasaka umuryango w'abagabo wejeje bakajya kujya gutura ababyeyi igihe babaga bamaze gushingisha n'iki abagabo baricaraga bakanywa ariko n'ababyeyi inyuma mu gikari nabo bakishima bitavuze ko babaheje ariko nabo nyine bakagira uburyo banezerwamo ariko nyine bikagira uburyo bikorwamo mamyaka bitewe hari na sosiyete kera yenda aho isi igeze n'aho yari igeze mu myaka ishize umukobwa ashobora kuba hasi n'abantu bakamuprofita genda niba yanyweye cyane bakaba bamumanipira bakamukoresha ibyo atari kunywa ari sopa ariko mamya bitewe hari na sosiyete byari navugaga higeze uyu munsi basigaye bari konsiya y'ibyo bakora nubwo ari kumwe ntashobora kunywa izo nzoga ngo asinde ari wenyine aba ari kumwe yenda na gurupe y'abantu bane cyangwa batatu bari bumufate uri kumva kuri njyewe mbifata nko gutakaza responsibility inshingano kunywa inzoga oya reka mvuge ibyo byose bitandukanye bishobora gutuma kirazira icika cyangwa yibagirana ubu byaroroshye isi yabaye ntoya ndava hano nkajya kwiga irunaka
aho mvugira ngo gutakaza inshingano nkagenda nkamera nkaho nibagiwe uwo ndiwe ngo nivuga uwo ndiwe ni wa munyarwanda n'umuco umugize narangiza nkafata wa muco waha handi ngiye noneho ukahita uruta uwo mfite no kuvuga ngo iyo habayeho gutakaza umuco biragoye ko yakirazira iri bukomeze niba ngiye mu bandi bantu bafite imico itandukanye imico yabo ikanganza uwanjye ndawutakaza ningutakaza ningaruka muri babandi muri wa muco wanjye biragoye ko ningaruka muri wa muco wanjye no usigara nyine biri hagati na hagati kuko uzaje kubona uzabona tuvuge yendo nimbari nk'abagande nimba hari umuryango w'abagande uri mu Rwanda uzaje kubona mu birori byabo biragoye ko wamubona arimo gushayaya arahita byina gukenyera kantu gafite yaba atabizi neza ariko uko yabyina ntabwo wajya gusobanuza tuvuga turi umuntu w'i Bugande cyangwa uriya muntu no muri Kenya cyangwa no muri Tanzania kubera ko byibuze hari ukuntu umuco we uganze waganjije ariko uzaje kubona nimba natakaje umuco nimba hari ibyo natakaje naje muri bya birori byanjye biranze ndabivangavanze nshuwa kwese noneho niki ugasanga hari uburyo bwo gutakaza nimba navuga gutakaza inchingano ku muco wawe ku buryo uwabandi usumbu wawe no bikivanga ako nshaka gutunga gatoki ngo ariho twerekeza cyane murebe nkuko wabivuzeho zakirazira zo mu miryango ziba zitandukanye bitewe n'umuryango ko ubakitse ko wibatse ko ushaka gukomeza umurongo runaka wisanze muri zo kirazira wowe cyangwa se urazize n'umuryango wawe kandi urabize neza ko umuntu ushaka umva watakayemo uko jamara bivuga watakayemo urabizi neza ko muri za kirazira zo mu muryango runaka ako kantu karimo cyangwa se muri kirazira z'umuryango w'umuntu wawe watakayemo hari ibyo utujuje aho ndihera urujya hari aho winjira bakareba ibyo wikoreye ku mutwe indore igahinduka hari aho utambuka uhuye n'umuntu umumama ukuze ariko arakurembye ahereye ku kirenge arazamuheze ku mutwe niba afite agasakoshi agafata akakagundira bitewe n'iki ntabwo ubizi ariko arakurembye nyine yaje asa gutyo izo kirazira ese hari uwakwiye nazo muri mwebwe uretse njyewe duha amakuru Nene ushaka ngo ntabwo yagera umuntu ntabwo nari na ba discriminate bitewe nuko meze hari aho wowe nazo nizo kirazira hari aho yagira kuvuga ngo urwo rusatsi rwawe gusa hari aho wowe nizo kirazira hari n'abana wenda hari nege nigeze kujya gufotora mu cyaro umwana arambaza ngo kubera icyo ufite uwo musatsi mwinshi ndareba gutyo ndamureba gutyo ngo nuko ariko uwo nkunda none se uri umukobwa buriya n'icyo mvuga ngira gutya hari n'abandi hari n'undi hari n'abandi rwose mujya guhura akahita avuga ngo akanga no kubikubwira akabwira wenda nka groupe y'abandi kuko bakaza bakubwira ngo kare kuriya kare agasore kaba gafite ibisatsi byinshi koko yajya kuwusaba akazi ukamwemerera none se kubera icyo utamwemerera kuko za kirazira zabo nyine ziracyari umuhungu ufite umusatsi mwinshi ntabwo atekereza umukobwa unywa nyine ngo ntabwo yashobora ubwo n'ibyo byose ugasanga nyine why discriminate kuri njye ntabwo byambayeho ariko hari aho nabibonye kuri bagenzi banjye nk'uko navugaga
urufite dread abasaza baje bavuga ati tikaraga ngo gafite bira bisatsi no usanga nyine no ngo na ahita agira ikibazo kwikumva ahisabamo bayisabamo kurera discrimination urukuta utuma abantu batari buhurire none ugasanga rimwe na rimwe hari uko génération zigenda zihererekanya ntekereza ko n'ikibazo cy'imyumvire naho isigeze n'impamvu ibintu birimo gukorwa kuri ngiyewe navuga ko hagenda habamo manabango manque ya transmission vuga ngo hari abo twita abo basaza abo bakecuru bakuze transmission zabo kuri generation y'uyu munsi harimo intera nini kubera ko navuga ko kuri ngiyewe navuga ko hagiye habaho gutakaza uko guhererekanya uko ibintu byakorwaga cyangwa uko ibintu byabaga bimeze ari nayo mpamvu uyu munsi hahita hagaragara ko ikintu cyabaye ikibazo kubera yuko niba uwagatanze amakuru yuko ibintu byakorwaga gutya byagendaga gutya uko bagomba kugenda babihererekanya none uyu munsi umuntu uri mu myaka 25 yisanze ahantu agomba kuba nkawe gukora ibintu nkawe nyine kuko hari imyaka umuntu ageramo akaba ari imyaka imwemerera gufata risiko gusesengura kwisesengura akunze iki arashaka iki mu myaka yo kugerageza ibintu byinshi bitandukanye iyo myaka y'umuntu yigezemo hatarabayeho guhererekanya uko ibintu byagendaga cyangwa uko byakorwaga izo kirazira wa wundi uri hariya ahita mucira hakaronga ko ati uriya ni ikirara burya na gutya ese ko tuzi ko twabaye mu gihugu tuzi ko na urimo muri abapfushije ababyeyi bakiri batoya izo transmission zitabaye wasobanura ko wabaye umugabo wasobanura gute ko uyu munsi uri umugabo izo utarigeze ugira amahirwe yo kuba wagira ababyeyi igihe wari ubakeneye ngo cyangwa wabikuye ku bandi bantu umugabo uri uyu munsi kuko urimo uravuga ko ari transmission habaye harimo manque ya transmission ndabyemera ariko bakaba barimo na cya kintu cy'uko yuzo transmission yende harimo iyo influence yuko indi mico bitewe na social media bitewe nuko abantu basigaye batraveling ukumva ko kubona umuntu ufite imisatsi nk'iyi yacu ni ibintu bisanzwe hari imyumvire igomba kubamo guhererekanya ariko ibintu byakorwa kuko nidufata tuvuge nk'icyo gihe gitoya uwo iyo nshuti yanjye barimo kwibwira ati ibyo bisatsi uzabikate noneho inyuma nk'isaha imwe atariko n'abanyarwanda twe dufitemo umusatsi w'ibisage abantu batabaga bafite batari bageze igihe cyo gukorerwa amasunzu babaga bafite ibisage noneho urukumva hahise hatangira kubaho noneho guhana umwanya no gutega amatwi ko bihari ko bibaho noneho urukumva icyo gihe nibwo uwo musaza yari yamaze guca akarongo ati nta bisatsi abikate nimba ndifite n'ikibazo cyo kumujyana muri saro titumanuka ari hariya hepfo bagukate uri kumva byibuza nyuma y'uwo mwanya habayeho uko guhuza no gutegana amatwi bakumvikana rero no ku kigendanye n'umuco buriya hari ibintu bitadusaba kujya kubyiga biba bimeze nk'aho biri mu maraso nk'uko tuvuge hari ibintu tuvuge nk'indamukanya uretse ko ubu ngubu nabonye bisigaye bimaze kugenda bisa nk'aho birimo gucika ubundi akenshi muzajya mubona nta muntu mutoya usuhuza umuntu mukuru ni umuntu mukuru usuhuza umuntu mukuru usuhuza umutoya noneho niyo mpamvu akenshi uzajya kubona ukabona aho abantu bakiri mu myaka ikiri mitoya iyo bageze mu bantu bakuru
ahita habo silence uko kubaha abo bantu bakuru bihite byizana ntabwo uvuga ngo ngo nabyigishijwe na kanaka na kanaka ni ibintu bihita byizana rero mu Rwanda twahuye ngo gusenya ibibazo byinshi bitandukanye noneho ibyo bibazo bigiye bitandukanye noneho bizambye byinshi ari naho hagiye haturuka nyine izo za kirazira zigenda zigarukira muri karitsiye hafi zigarukira aho hafi kuko ntabwo gufata umuntu wireze yangira kwirera akarera abo bari kumwe harimo intera nini harimo intera nini yo kuvuga ngo ibi kirazira ibi ngibi ntibigenda gutya ntibigenda gutya kandi yarakoze ibyo tagomba kandi noneho hari ibyo yakoze bigakunda so njyewe avuze ku kantu ko ngo ahita ajya gukata umusatsi mpita nibuka hari igihe nigeze kujya ku rusengero bari badusuye icyo gihe yari umwe mu basetsi ahita atangira aravuga ngo rero uwo musatsi si uwa Yesu ndamubwira ngo si uwa Yesu ni uwanjye nta kibazo mpita nikomereza ariko uburyo yandakariyemo no mu rusengero nari ndi kumufasha kuki wahisemo gushyira umusatsi gutereka umusatsi bigeze kuri uru rwego ok new style yanjye nibwo niyumvamo nyine ni njyewe ni nk'uko ngo umukasi ntabwo yaba ari njyewe ni identité muri make ubona mama wawe ntashobora kukubwira ngo ntabwo ashobora kumbwira kuko abazi ko byaramunaniye kumwunga niyo identité ye nibyo yiyumva uvuze ngo byaramunaniye yaragerageje ariko ok umusatsi nawukunze kuva kera nyine no muri vakanse narawuterekaga ntabwo nogoshaga nkirangiza nahise mvuga ngo ubwo ndawukoze namaze nk'umwaka ntazi saro icyo ari cyo noneho mbona ko nyine ari igisate cyinshi ngomba kugikorera ikintu niyo mpamvu natoyemo ino kwafe birangira gutya nta kintu kibyihishe inyuma nta mwana wakubabaje ukavuga yatereka ngo utereke uzi kugira ngo ofete ntabwo nkunda derede yabonye nkunda umusatsi so nagize shwa nk'eshatu cyangwa enye zitandukanye kugira ngo fenaroma ngiye kuri iyi ngiyi kuri sitire ubu umusatsi wari ufite mperuka muri saro imyaka myinshi ishize reka nayo gutera abantu ubwoba ko ni kera pe ubwo rero icyo gihe twari mu mwuga wa sinema kera ntabwo mwari mubizi ni umuntu nari ndi gufasha gutegura igihangano cye anashaka mu gihangano cye umuntu ufite umusatsi nk'uwa Bosco ungana gutya niko nabaga ameze icyo gihe ati kigire hejuru kabe kameze ukuntu kuko abantu baba mu ngabo sinema ni ibintu bizwi hari igihe bisaba ko bakudekora bakaguha ibyo udafite ariko bikaba byiza kurushaho hari ibyo ushobora kuba ufite biri natirere nagira girende kafuro kakaba karyoshye ukuntu ameze ukuntu noneho nkagira n'ibyago ndatekereza ko atari nyine wahuye nabyo ugahura n'umuntu agahita yumva neza ko uri umunyamahanga agatangira gushakisha ni mu gifaransa cyangwa mu cyongereza ndi bukuganirize agahita yenturuduza muri ubwo buryo noneho ngo urumva yituyemo ako kantu bihumira aho ngaho ahubwo uvuze kuri icyo kintu hari igihe nari ndi gukora challenge yo kugenda ibirometero 30 n'amaguru ubwo navuye ku Gisozi ngera kuri La Paris 30 byuzuye byuzuye Nyamata La Paris Nyamata ntabwo birashoboka so no ndi kugerayo ngiye kugera kuri cya kiraro hari umuhanda naciyemo ndagenda ndicara nyine mvuga ngo bampe amazi kuko nari ndose data
motipe atangira ngo water ati ndagira abwira ngo 1200 nyine cyakinyarwanda cyacyongereza kivugitse nyine ukuntu yagerageje pe nanjye ndamukomeza gutyo nyine kuko nyine byansekeje wanga gukoza umunisoni noneho bigeza aho kwishyura nyine bigeza kumushimira nyine ko yaramaye n'ibiki byose ibintu birancika ndamubwira ngo urakoze arandakarira ngo reba icyongereza ndamvuze n'icyo ntazi kibuze n'ibiki byose abantu bo kurebamo ubunyamahanga kuko utunze umusatsi mpamya ko kuko wakubamo nk'umunyamahanga hazamo n'icyubahiro ibyo kuba wakubashye uyu mumota ubungubu nibwo abantu bafite ikintu nakwita nko kubaha umuntu utari umunyarwanda kuko mbere nk'iyo nacecekaga nta jambo wavuze ntawe ugeze uganira nawe ntawe yakumvise aganira uri mu bandi uracecetse gusa abantu batakuzi bagahita baguhindura ikiganiro monshere bakakuvuga ikikubuye muri icyo kiganiro mwihangane n'ikizamahanga ariko ntabwo cyari ikintu gishimishije nyuma urabimenyera nageze aho ndabimenyera kuko mbere byaramvunnye kumva ko ushobora kuba ufatwa nk'umunyamahanga uri iwanyu ukibaza se noneho ndamutse ndi mu mahanga byamera bite niba iwacu bimeze gutya kuko twatangiye tuvuga kuri wa mwari ufite utuntu twihariye tutaramenyerwa mu muco wacu uzagire gutya noneho nkuko Bosco ugeze kubivuga za kirazira z'abamiryango hongeraho zigarukiye muri karitsiye winjire mu muryango ujyanwe n'umukobwa hari ikintu kizatuma tuva ku izi maze umuntu mwicara mukaganira nkuko twicaye tuganira ngo umugore azatuma zivaho kuko tuba twaramenyanye imeze gutya ikibazo najyaga nibaza ko twamenyanye imeze gutya ni iki gifite agaciro hagati yanjye nawe no hagati yanjye n'umuryango wawe uwo mugabo njye namwumva hari umukobwa araterese nuko naramuteritaga muri demiri kenza nibanire kenza nari mfite rokoke sinzi niba ubyibuka kirya gihe yari rokoke ubwo najyaga mbona amafoto y'imbere nkabona kameze uku nahitaga nibwira ko rwose yaje kuzura bwa mbere bwa karambwa ngo umusatsi sinkushaka banza kwirakaza hashize nk'iminsi ibiri ndagira njya kuyogoshesha wariyogosheje uvuga ati nyuma yawe ntibyahise bipfa ahubwo ibyo nakubwiraga ko iyo umuntu atagukunda cyangwa iyo umuntu agushaka atarimo kwibonamo neza ashaka kuguhindura niyo mpamvu ubundi baravuga bati amaso akunda ntabona bivuga ngo abandi bashobora kukubonamo inenge ariko kuko gukunda ntashobora kuyibona niyo mpamvu rero nyine uwo mutipe yakubwira hagati izo dirida zazirika tu kubera umugore uzazikata mpamya ko bitewe n'umuco se cyane na karitsiye umugani wawe abagabo kenshi turahinduka iyo ushaka kubaka abagabo barahinduka hari karagiteri uhindura niyo mpamvu bakubwira ngo umugore mwiza ariwe ufite umugore w'imico myiza niyo mpamvu abantu bari batipe gushize twabuze bavugana ati njye ndashaka cacu gero azanye firiwansa byibura njya gusenga rimwe ku cyumweru cacu gero se shahawe cacu gero we hafi shahawe afite aho ubundi buhamya byihorere warakubitiwe wibacira urubanza bose ntabwo ngiye guca urubanza ndavuga ibyo nabonye ariko simbagira simufata ngo mugire uko mutekereza hari uko namubonye ndavuga nti ntabwo natekerezaga ko abantu bo muri church ujya mu mwuka agasenga asohoka muri caca agakora ibintu nk'ibingibi ndi kubonesha amaso si umuntu se ntiyambaye umubiri kwambara umubiri ni kimwe si byo ntabwo ari amahitamo yacu ntabwo kujya muri caca ntabwo gutwara muri caca n'agahato harimo abajya muri caca ari forume yo kuvuga nk'uko ujya kwa muganga se n'ahandi wamubonye n'ibyo yari arimo naho ni amahitamo ye ukibaza ku buryo ibyo bintu ari bubifate akabihitamo byombi icyarimwe nacyo kikaba ikindi kibazo ko kimwe kirarwanya ikindi kandi bibaye bimutuyemo byose si bya bindi bavugaga ati umugore nta nywera ahantu bamubona umugore nta ibyo akora byose agomba kubikora ahijimye nina ibyo bindi umuzi umuntu uko mwaga muri yenda muri atabikora ntabwo byabaga ari public busanzwe tunihereyeho
niyo mpamvu uzumva abantu bakuru bavuga ngo ubuzima bwa buri munsi ni ukwiga ni ukuvuga ngo ufashe umwanya ukisubiramo uhari ibyo wasanga mu cyumweru cyashize mu byo wanyuzemo hari ibyo wafatiye umwanzuro ibi ntabwo nzongera kubikora ibi ngibi wapi no uko ukunyura mu kabati oya ndi cyerekezo mfashe uno murongo rukumva mu buzima bwa sintekereza ko byaba impamvu n'urwitwazo rwo kuvuga ngo kubera ko byagenze gutya kwako nanyuze muri ibi byagenze gutya nibwo ngiye kunywa itabi nibwo ngiye gushyiraho dread nibwo ngiye gushyiraho tatuwaje rwo ngiye kunywa inzoga sintekereza ko aribyo byakabaye impamvu ariko bitabujije ko temporaire bitabujije ko hari n'utekereza ibyo ngibyo bikaba ari nabyo biba bimuha imbarutso yo kubyinjiramo bya bindi noneho nimba rukunywa itaba kare bwo yajya yarinywa nimba rukunywa inzoga akaba ari bwo yajya na kazinywa ni tatuwaje noneho nimba kuzishyiraho noneho ntamenya ngo yashyize inyuma yo gutwi yashyize ku gutwi yashyize mu ngohi yashyize ku ishinya yashyize ku kaboko ahantu hose ntekereza ko na nyuma aho ngaho ndashaka kuvukamo ikindi kibazo gitandukanye ariko ntabwo naciye urubanza rwo babikora kubera ko hari ababikora bafite impamvu nziza zatekerejweho kubera yenda urwibutso runaka ari umwunzi uwo avuga ati ngewe ari kuganiriza umutima we ngewe nzashyiraho tatuwaje y'umubyeyi wanjye hano ati mama wanjye cyangwa umwana wanjye hano ku gituza urikumva ni ukuvuga ngo muri we ari kubishakira igisobanuro kuri we apana ku gisobanuro ku bandi we ari gushaka impamvu ese izi mpamvu ziranyemerera ko nzabishyiraho cyangwa izi mpamvu ntabwo zifatika ni ukuvuga ngo ahanini ibyo umuntu yifatiraho ibyemezo sintekereza ko yifatira ibyemezo muri rusange kubera yuko abantu ntabwo batubona kimwe cyangwa ntabwo tubabona kimwe hari ibyo ushobora gukora uyu munsi ukabikora uyu munsi abantu batakumva ari intambara ariko igihe runaka bakazavuga ati Jimmy buri gihe ibintu arimo kurwanira bifite impamvu icyo ntekereza gishobora cyakabaye kibi ni igihe byarenze mu gukorwa mu buryo bikuri gukorwamo bikarenza urugero ariko urwo rugero rumenyekana ruterera mu gihe wowe utabasha tuvuge rugusinda ntumenye ibyo bagutanga bavuga ngo byo kuvuga ngo unywa inzoga unywa inzoga ikagukura mu bagabo icyo ngicyo biba bishatse kuvuga ni wa muntu wayinyoye akabasha ntabashe kuyiyobora ahubwo noneho yamara kuyinywa ikamuyobora igatuma avangira abo bari kumwe kuba ati uyu muntu uri kutuvangira bakamwirukana icyo gihe byageze kuri urwo rwego biba byamaze kuba ikibazo ariko mu gihe wa muntu wayifashe ntasahinde ntagire ibyo yangiza ntagire uwabangamira kuko ntekereza ko ibinshimisha ibyo ntekereza cyangwa ibyo nkora binshimisha ntabwo ari ko bizagushimisha ariko mu gihe ndi kubikora bikakubangamira icyo gihe biba byamaze kuba ikibazo mbese nko uwo mutipe atubwiye wa mundi wamubwiye tugwa umusatsi ntabwo ari uwa yesu yarabangamiye n'uwo musatsi we buriya rero sindi umukristu cyane ariko kuri njyewe hari uburyo dushobora kuba dufatamo reka mbyite ngo iyobokamana mu buryo butandukanye cyane n'uko imana hari umuproducer bita Papa Emile yigeze gushinga itorero
icyo gihe biranasakuza hano mu Rwanda ngo hajyamo abantu batiyubashye bicuruza warangije aravuga ati abaha umurongo wo muri Bibiliya uvuga ngo Yesu ntabwo yaje gushaka abazima yaje gushaka abanyabyaha urakivuze ntabwo umuntu guhinduka ntabwo wabwira umuntu ngo kuraho amadrede ngakureho nyine nkawe wakubwiye ngo kuraho amadrede ngo wenda nuko nkukunda twagiye muri narasiyo ngo kuraho amadrede urumva gushanje umuntu biva kure ni na etape ndende ugomba kuba ufite art de manipulation art de manipulation indarenze ariko impamvu njye nabikuye impamvu nabikuyeho njye nashaka nuko navuze reka ku bwa bitewe na relationship ukuntu yari imeze n'uburyo byari bishyushye reka ni ukuba igitambamirwa cy'iyo relationship ndasida rero hari ibintu umuntu aba afite muri kamere nk'ako kayoga akaba gafite muri kamere kugira ngo azakaveho mbese 80% y'abatipe batereta nibajya guteta bavuga ko atari abasinzi ahubwo ko batanywa inzoga bamara kumugeza mu rugo bakajya bitahira saa 8 saa 10 bavuye muri bye ryari wigeze kuvuga ati ushuka umukobwa ngo mujye gusangira inzoga akamuhakanira ariko uwakwemereye mukajyana ibyo ushaka uwaguhakanira ntabwo nze mpamvu nyine niko uwo musangira cyane uzariko akenshi iyo bigeze muri decision zo gushaka ni urundi niki gituma nyine mubareka njye sinari nashaka ntabyumva kubera ko umuntu yakabaye aziranye n'undi kandi iyo muhagiranye ubuzima bumeze gutyo niwo muziranye ijana ku ijana ariko nabyita cyangwa se byegere ijana ku ijana ndetse ko bamaze kumenyana ntamara yajya gushaka ugahita ujya gushaka umwe wasigaye mu rugo hariya ubundi yasigaye mu rugo ushobora gusanga atari icyo kintu cy'akabari umuziza gutya ari indi mico utishimira kuko wabashije kumubona yasinze bavuga ko umuntu yanyweye inzoga nawe ubwawe urabizi hari ibintu ukora hari amagambo uvuga uhita uba wowe kubera ko nanjye ntazinywa ntabwo navuga ko mbizi nge ndabizi rwose umuntu wahuye n'umuntu iyo wanyweye ibonete uvugisha ukuri kose urisanzura ubwo rero niba mwasangiye kabiri gatatu utangira kera ari wigeze mbizi kuvugana kuri telefone mpita numva neza ko harya ubwo ni bazuka ni iki bazuka icyo gihe yari ayihaye tuvuganye kuri telefone ari umukobwa se nivuga ngo twavuganye warinde turabizi noneho numva bagiye muri fete twaheruka kuvugana mbere ndi kubabwira uko bari bwa juste mashine uko bari bucomekaho kugira ngo bumve umuziki bakunda umuziki ukuntu amasaha abaye masaha mbiri ijoro riguye numva bamaze y'amasaha menshi numva ari gutaha ariko afite amabwiriza n'amahane menshi cyane nuvuga ngo nubwo ari amaguru yari kugenza nabo bagendana nawe nawe urabategeka uko bagenda hanyije ubwo rero ngaho ni kuko bajyaga batubwira muri interina ngo barazana agakombe n'agasahani ngo bajye bakomanga mu gutwi kwe wasinzire ngo bakoroteje ibyo bintu mubizi n'undi rero nanjye ubwo nanjye ntangira gukina ako gakino kuko nabonaga nyine yahembutse ashize inyota yambwiye ibintu adashobora gusubiramo cyangwa atibukaga bukeye bwaho ariko yambwije ukuri niyo mpamvu niyo akenshi nyine byitwa ko ariko mpamya ko bitewe n'imico ya kera isi cyane generasiyo twakuriyemo itandukanye n'abari kubyiruka ubu ngubu niba twe twarakuze tutabona abamama banywa inzoga ku bari baba bafite niba twarakuze tutabona abakobwa basinda none ubu ngubu usigaye uhora n'umukobwa akubwira ngo ari muri hangover afite imyaka 22 ngo gutye uwo ngo warashaje ubu ngubu asigaye hari umuti pawuze atera sitori ngo yagiye umukobwa yaje kumusura ngo aza yizaniye umuti ngo ese ubu nyine ugura byumva barangije turi ya mbere ari umukobwa ahita ngo ushyireho wese ntabwo yanamubwiye simanye ko yanamubwiye agiye gutya abona yakije arimo arakurura aramuhereza tipe arikanga nyine mbese nikanga ni generasiyo zitandukanye abantu bitewe n'aho
imyumvire byari navugaga twabaze izakirazira ya mico bya bindi byuko ababyeyi famiye nyinshi zitagifite ababyeyi bari hanshaje mu couple ziri separé abana batagishaka kuba president yene dukura tuvuga ati ndushaka kuba nka papa abandi ndushaka kuba nka mama ibyo bituma twirevolta muri kwa kwirevolta nibwo tujya mu businzi nibwo tujya mu gushakira ubuhungiro muri ibyo muri izo byo byo byabwenge kugira ngo tubashe kumva ko dufite agaciro se cyangwa tubashe kubona ku buzima bwacu burimo hari ukuntu izo ngo tuba twarakuriyemo zikagenda gutyo akenshi na kenshi umuntu yifata akishonjesha ngo akunde akwire mu mwanya runaka ariko umwe bitamugenewe nisa ishobora bafite ishobora ziba zihari ziba zihari famiyesha kubera ko sibyo ari ishonjesha akunde abe wa muntu ukunogeye ariko hari ibyo guhisha cyangwa se hari ibyo yirengagije kugira ngo ukunde umwakire none se ahubwo sintekereza ko buriya bituruka ku bantu bombi buriya kugira ngo mbeshye ni uko mba naguhaye umwanya wo kugira ngo mbeshye mbwira ukuntu sibyo imiryango yacu turayizi imyaka tugezemo ntakukihishira imvi zirimo ziraza dore zuzuye mu maso ntabwo zaje mu gihe hariho barashe noneho ugahinduka ikiganiro mu muryango imiryango uko iteranye ugahabwa icyicaro cyihariye donc niba nk'umuntu umuryango wafashe nk'umuntu w'intangarugero wagize gute usanga ari we wegereje handi hariyo ababyeyi umuryango wagendeyeho cyane ugasanga n'ibiganiro bihora wowe wako se n'ubizi ko muri famiye zose zo ku isi umuntu ufite financial stable ari we muntu ufite agaciro muri famiye baramwubaha cyane no mu makuru waba uri financial stable ariko ufite situation nk'iyo tumaze n'igihe uri siribateye dufatwa abasazi gusa ubu ngubu ariko impamya ko imyumvire yahindutse kuko 80% ubu ngubu ntanu woya mbere ntaraza mba hanze nibwo wenda navuga ati ningaruka mu Rwanda ntibazajya banseka ariko bitewe na divorce ziri hano ugahura n'umuntu ugasanga atandukanye n'abagore batatu cyangwa muri famiye abakobwa baragarutse benshi izo kazi irahari nta muntu wakureba ngo utararongora hari ukureba akabikubaza ariko inyuma yari umuntu atari umuyobozi mu giturage byinshi niba ushobora kuhira bakavuga ati oke uwo muro genda iki nawe kizagera jamba uribuka wa mukinzi wari twari dufite mu minsi ishize muri kabo turi hano ku rubaraza hari umuntu bari kuganira kandi bamaze igihe baganira yadivorushije gatatu uriya se uriya mukinzi uriya mukinzi divorushije ntabwo uri udivorushije uwo baganira bamaze igihe baganira bazi ariko ni umugabo yadivorushije gatatu uwo mugabo ariko gusa umugabo se hari ikibazo gatatu gusa afite imyaka ingahe ari mu myaka 60 none si 60 birumvikana niba yarashatse se afite 20 bagatandukana afite 25 akangira agashaka undi afite 30 bagatandukana afite 35 45 agashaka undi bagatandukana 50 birumvikana ikibazo oya ntabwo ari ikibazo ntabwo nzi divorce ko ntabwo nigeze ntabwo nagera kuri urwo rwego bosco yavuze ngo umuntu akoresha kuko wamuhaye umwanya nk'uko umubeshya ariko mpamya ko mwese bosco kuri uwo muntu ntabwo ukuze umva 80% y'abantu badivorce ni abantu baba barabeshyanye si abantu baba bazanye si ibyo ko tutajya twemera ko abantu bahinduka umuntu arahinduka ibintu bishobora gutera divorce bishobora guturuka ahantu henshi noneho ubundi abantu bajya kubana bafite izihe vision kuko ntekereza ko umwe ashobora impamvu nemvuze ngo umuntu akubeshya kuko umuhaye umwanya wo kumubeshya cyangwa mu kimwe hari igihe umuntu yanga kubwirwa ibyo yakagombye kubwirwa ukamutera ugatera umuntu ko akubwira nawe ibyo ushaka kumva ko ushaka kubwirwa
hari abashobora gushakana bitewe n'igitutu cya generation twariganye même promotion bosco ni wowe usigaye si hari tienda abo promotion yanjye yo muri université dufitemo hari abo mfitemo nzi neza ko mwahuza gushakira passe ibintu nk'ibyo ngibyo hari harushaka kubera ko akazi poste runaka itamwemera ko yabikora ari umusiribateri oui bikaba ngombwa ko ngomba kwimariye hari imiryango nta kintu kibura nimbe ibi ABCD haraburiki tukurambagirize se kwa kanaka kwa kanaka noneho akazaho noneho niba navuga ngo umuntu ku giti cye kudasobanukirwa icyo ashaka mu rushako cyako iyo nicyo kirisha abantu benshi cyane noneho kuba hatari iyo uko kwiyemeza determination mu kintu ugiye gukora akenshi ntekereza ko mu rushako atari ahantu umunezero kubera ko umuntu mugiye kubana n'ubundi muntu it's gonna be a challenge n'ubundi muntu atekereza bitandukanye n'uko utekereza noneho igihe rero muri abo bombi batari ku rwego rwo kwakira ibyo mugenzi we batemeranywaho iki ngiki ndacyemera gutya ariko se mugenzi wanjye naramukazanye iki ngiki gihabanye n'iki ndakitwaramo gute aho ngaho niho ntekereza ko havukamo ibibazo noneho hazamo n'ibindi bigiye bitandukanye hari ubuzima umuntu akwereka arimo kugutereta butandukanye na reality y'ubuzima bugiye kubamo rero nimba nje nkakwereka ko ubuzima buri hayi kuwa gatanu twagiye aha ejo bundi twagiye hariya uritsamuye ukeneye iki kise kiboneka mbise bigira nyuma y'amezi abiri bwa buzima burahindutse hahitazamo inquietude niho hahitazamo kuba wakwiga umuntu kawutse umuntu wanyeretse ibi niwe uyu munsi nyuma y'amezi atatu nyuma y'amezi abiri kandi noneho ntitwirengagize kuko uyu munsi ntarashaka utarashaka cyangwa n'udatarashaka ntabarimo kukubona ariko niwiyangaje n'uwo wundi utatekerezaga ariko Jean Marie we uracyegeregeye wampoye iki urikumva utarakuvugishaga bahita batangira kugenda baza kuko wakubonye muri responsabilite kuko wafashe umwanzuro n'uwo mukobwa utabonaga ubona save the date agahita kwani akayibwo ahita agaragara akahita aboneka noneho wa wundi utabonaga kuko yamaze kuba angaje nibwo yahise atangira kuboneka nibwo yahise atangira kugaragara utaramuhamagaraga atangiye kumuhamagara utaramwoherezaga mesaje atangiye kumwohereza mesaje so yeruye akabivuga cyangwa agafata umwanzuro noneho nawe bakubwira crush agiye n'utarufite na nimero ye yayihiga amubwigisha ati se kuki utantumiye byagenze gute na gute urukumva no urukumva urwo ruhurirane rw'ibyo bintu byose iyo ubyinjiyemo utazi icyo ushaka urahungabana nako uranyeganyega nyine uragwa urajegajega so ni ukuvuga ngo hari uko wiyeretse umuntu uko kuntu wiyeretse umuntu ku nshuro ya mbere niko gufata nose icyizere gitakarira hehe Bosco nakwizeye ngwino dukorane ku nshuro ya mbere turakoranye ku nshuro ya kabiri telefone urayibuze umuntu uramubuze arakubwiye ngo ndaje ikaba ndaje iyo maze gukwicira gahunda inshuro eshatu kugira ngo ku nshuro ya kane uzeme uzizere ibyo muvuganye biragoye uremera ukagenda no kuri wa wundi utari bugukore ibintu byiza ariko ukavuga uti byibuza arabimpera ku gihe
arakomunika urikumva iyo bigenze gutyo rero hahita hazamo inquiétude umuntu akubitanye n'utwo ngutwo hakahita haza wa wundi biganye wa wundi bakorana niki ati ase buriya bari wasaze bye byagenze gute iyo umuntu akubwira iyo jambo ntabwo ari ryo ngiryo gusa ahubwo abakongerereye umwanya wo kongera kwitekereza ese ibintu wa mugani nene nahumenye uzumva abantu benshi bamaze gukora divorce ntiyaburamo ijambo ryo kuvuga ngo ntabwo narinzi ibyo narindimo nitanze wese atarazi icyo yashakaga cyangwa yari arimo cyangwa ni igisobanuro umuntu ashaka cyo kugira ngo atange ariko muri we indani afite no kuvuga ngo niba wakoresheje ijambo mwango ngo urukundo ni impumyi ingeso abantu bakubonaho uwo gukunze ntabazibona niye zibona ntabwo babibonamo nk'ikibazo kuri we ariko iyo habayeho impamvu imudesovu ibyo bandi batabonye bibona byikubye si ukuvuga ko atabibonaga yarabibonaga ariko ahubwo ntabibonemo nk'ikibazo ariko iyo umudesovye kuri za promese za mpamvu none ubwo atangiye kubona ko ari impamvu noneho iyo utangiye kubona ko bya bindi wabonaga ko atari impamvu ari impamvu wisomo ko batari kuburiya natekereza kuki ntabanje gusesengura neza kino kintu niyo mpamvu mu buzima bwa buri munsi uko witwaye ejo uyu munsi siko witwara urukumva rero muri uko kugira genda rimwe na rimwe utahita ubonera ubusobanuro bwimbitse neza kudasobanukirwa icyo ushaka n'ukuntu wiyeretse umuntu bihita birema icyizere ku rwego utabasha kuhita usobanura ari nabyo bihita bitanga igisubizo cyo kuvuga ngo uyu ni we muntu wanjye uyu ni umuntu turi kumwe uyu ni ugomba kumbera umugabo ni ugomba kumbera umugore ni ugomba kumbera umuntu mu bihe birebire iyo uremye rero icyo cyizere hakaza ikintu cyita kikimanuraho uwo muntu ahita abona n'ibyo abandi bantu batigeze babona ibyo twapfuye ari ukogosha ku rundi ruhande niho narimvuze ngo umuntu undi mutipe ngiye competition yita intinege nusuke utekereza ko abantu bapfa ibintu binini n'utuntu duto nta kantu gato uyu munsi kagira ejo hakiyongeraho kandi noneho byajya guturika kugira ngo umuntu ajye nkubwije ukuri ko uramutse ubikoze ku muntu waguhaye icyo cyizere ukamutegereye umunsi kabiri gatatu kane uzi n'ujya kumwumvisha ikibazo uzajya kukimubwira utitaye ku buremere bw'amagambo ugiye gukoresha utitaye ko ayo magambo ugiye kumubwira agiye kumukomeretsa noneho utazi noneho n'urwego agiye gukomereka mu kurungana ugomba ko atazi zitaba ariko atazize na bosco rwose aho ngaho uhita udusubiriza ko umuntu atazira itabi atazize tatuwaje atazire n'agasembuye ko azize habayeho miscommunication habayeho imico habayeho ya imaje yagushushanyirije atariyo agoshe guys murabona ko turimo turagenda dukura tuzana noneho turi kumwe n'abantu bakuze turi abasore bakuze uyu munsi nta harimo abasore ugese niwe ugihagarariye abateenagers uracyari mu rubyiruko aracyari mu rubyiruko twe twavuye ku ikarashi y'urubyiruko twarayirenze uracyari mu rubyiruko ariko urubyiruko rukuze murakoze kuba mwakurikiranye epizode yacu kandi tubararikira no gukurikira ibiganiro byacu kuri YouTube yacu Winner Podcast. Thank you for watching. Now we're done.